Intangiriro igice cya 13. Aburahamu azamuka ava mu Misiri ajya muri Negevu, azamukana n'umugore we n'ibyo yari atunze byose. Loti nawe bari kumwe. Aburahamu na Loti batandukana. Aburahamu yari umutunzi cyane, akize kuri zahabu na feza. Nuko agenda yimuka ava muri Negevu yerekeza i Beteli. Agera ahantu yari yarigeze gucumbika hagati ya Beteli na Hayi. Aho nyine yari yarigeze kuhubaka urutambiro, yongera kwambara izina ry'Uhoraho. Loti wimukanaga na Aburahamu nawe yari atunze amatungo, amagufi n'amaremare hamwe n'amahema. Igihugu nticyari kikibahagije bombi, kandi kubera ubwinshi bw'amatungo yabo kubana ntibyashobokaga. Haje kuvuka intonganya mu bashumba ba Aburahamu n'aba Loti. Icyo gihe Abakanahani n'Abaperezi bari bagituye mu gihugu. Aburahamu abwira Loti ati, ntihakabe intonganya muri twe no ku bashumba banjye n'abawe, kuko turi abavandimwe. Mbese nurora iki gihugu cyose? Reka dutandukane. Nujya ibumoso nzajya iburyo, nujya iburyo nzajya ibumoso. Loti aterera amaso abona ikibaya cyose cya Yorodani, nuko yatembaga amazi impande zose. Ibyo byabaye igihe Uhoraho yari atararimbura Sodoma na Gomora. Muri icyo gihe icyo kibaya kugeza kuri Sowari cyari kimeze nk'ubusitani bw'Uhoraho, kimwe n'igihugu cya Misiri. Loti yihitiramo ikibaya cyose cya Yorodani, agenda rero agana iburasirazuba, batandukana batyo. Aburahamu we atura mu gihugu cya Kanahani, naho Loti atura mu mijyi y'icyo kibaya, amahema ye yashinga hafi ya Sodoma. Abantu b'i Sodoma bari inkozi z'ibibi, bahoraga bacumura kuri Uhoraho. Loti amaze gutandukana na Aburahamu, Uhoraho abwira Aburahamu ati, ubura amaso uhereye aho uri, maze urebe mu majyaruguru no mu majyepfo, urebe mu burasirazuba no mu burengera bwaryo. Igihugu cyose uruzi ndakiguhaye burundu, wowe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe nzaruha kororoka rugwire nk'umukungugu wo ku isi. Mbese hari umuntu washobora kubara umukungugu w'isi? Niko n'urubyaro rwawe batazashobora kurubara. Haguruka utambagire iki gihugu mu burebure bwacyo no mu bugari bwacyo, kuko nyiguhaye. Aburahamu ashingura amahema ye, ajya gutura hafi y'ibiti by'imishishi ya Mamure biri i Heburoni. Aho bakira Uhoraho urutambiro.